Ngira turasuze kandi tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi ba BTN TV nizera ko mukomeje kugubwa neza. Uyu numwanya w'ikiganiro isura ya karere ka Nyaruguru aho tugiye kureba mu karere ka Nyaruguru byinshi bitandukanye isura ya karere ushobora kuyibaza ukayibazaho byinshi bitandukanye impamvu muri kano kanya gewe Celestin ahishimo ko muri iki kiganiro ndi kumwe n'umutumirwa tugiye kwita duha ikaze mu studio kugira ngo tuze no gutangira na cyangwa se kuba muri iki kiganiro kiza kumara isaha yose ngira ngo mutangire mubwira abadukurikiye kandi tunabaye ikaze murakoze cyane Celestin nitwa Francois Habitegeko ndu umuyobozi wa karere ka Nyaruguru ndashimira cyane BTN yaduhaye umwanya kugira ngo tuganire murakoze cyane mwamwumvise rero umutumirwa turi kumwe ko ari umuyobozi wa karere ka Nyaruguru tujye kuganira kuri byinshi bitandukanye muri kano kanya muri iki kiganiro cyacu wagiye kudufasha kureba uko aka karere ka Nyaruguru kitwaye ndetse n'uburyo kakomeje kubahiriza amabwiriza muri iki gihe isi yose ndetse n'u Rwanda by'umwihariko turi mu ngamba zitoroshye ingamba zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus turaza kureba kandi n'iterambere ibikorwa bitandukanye mu karere ka Nyaruguru hari ibikorwa remezo hari ibijyanye n'ibintu myiza abaturage turaza kureba kubijyanye n'ubuhinzi yemwe n'ubuzima naho turaza kureba mu buryo butandukanye abadukurikiye muraza gutanga ibitekerezo turaza kubakira kuri yo telefone mubona ku masikirini yanyu kuri 0786 6685 3 babwira ko kandi namwe nyuma y'iki kiganiro tuza kumva n'indi mpanuro cyangwa se ubutumwa bw'umuyobozi wa karere ka Nyaruguru mubanze mu dishusho ya karere Meya murakoze cyane akarere ka Nyaruguru nkuko mubizi na karere kari mu majyepfo nyirizina y'igihugu cyacu mu ntara y'amajyepfo tukaba duhana umupaka n'igihugu cy'i Burundi tugahana umupaka kandi n'uturere twahuye Gisagara ndetse na Nyamagabe hanyuma ku gice cy'ishyamba rya Nyungwe duhana imbibi n'akarere ka Rusizi gafite imirenge 14 tugari 72 n'imidugudu 332 gafite abaturage basaga 360,000 ukurikije barura riheruka hanyuma tukagira imiryango isaga 666 na karere abaturage benshi batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi ariko birumvikana kazwiho n'ibindi byiza na karere kavugwaho ubuhinzi bw'icyayi buteye imbere ndetse na kawa na karere kavugwaho ubutaka butagatifu bwa Kibeho muziko Kibeho mu mateka yibonekerwa cyangwa se yobokamana ari ahantu hazwi atari mu Rwanda gusa ndetse no ku isi hose muri rusange rero nuko akarere ka Nyaruguru gahagaze tukaba twiteguye kugira ngo tuganire n'abadukurikiye cyane cyane twibanda ku ngamba twafashe zo kurwanya icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus urakoze cyane mwamwumvise rero n'umuyobozi wa karere ka Nyaruguru bwana Habitegeko Francois do gishusha ya karere muri no saha rero kubadukurikiye kandi nababwira ko umwanya tuza kubakiraho muze kugabanya telefone za televiziyo za kugabanya volume ya televiziyo cyangwa se mukajya rya mu gihe mugiye guhamagara kugira ngo dushobore kuza kumvikana neza kuko turaza gufata iminota 10 ya nyuma yo kuza kumuha kubaha umwanya kugira ngo mugire icyo mubaza umuyobozi w'aka karere mbere yuko twinjira mu bindi bikorwa by'akarere ka Nyaruguru bitandukanye reka abanze aduhe ishusho cyangwa se ingamba zafashwe mu kwirinda coronavirus ndetse nuko bihagaze mu karere ka Nyaruguru murakoze cyane mu byukuri iki cyorezo cya coronavirus abantu bahagurukiye kukirwanya ariko natwe by'umwihariko mu karere kacu twashyizemo imbaraga nyinshi cyane cyane ku bigendanye no gukurikiza amabwiriza atangwa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu nk'ingamba zo kugira ngo turwanye ko kira cyorezo cyatugeramo ariko tuniteguye ko kiramutse kinatugezemo dushobora kuba twabasha guhangana nacyo kugira ngo kitanduza abantu benshi hagiye horera ingamba zitandukanye nk'uko mubizi izo zose twazikurikizaga uko zakabaye
amabwiriza uko yagendaga asohoka natwe twashyizeho komite zo ku rwego rw'akarere ku rwego rw'umurenge kugenda kugeza ku rwego rw'umudugudu hariho amakomite twita emergency committees health emergency committees bigaterwa n'urwego iriho hari iyo komite yo ku rwego rw'akarere hari iyo ku rwego rw'umurenge hari iyo ku rwego rw'akagari ndetse no ku rwego rw'umudugudu izo komite rero zikabamo abantu batandukanye navuga basobanukiwe bafasha kugira ngo ubwo butumwa ubuyobozi bukuru buba bwaduhaye tubashe kubushyikiriza bene bwo aribo baturage twagiye rero dukoresha uburyo butandukanye icya mbere twakoreshaga muziko ibintu by'inama bitari byemewe n'ubu ntabwo byemewe twakoreshaga uburyo bwo gukoresha indangururamajwi uburyo bw'indangururamajwi hari za megafone dukoresha twarazitanze nyinshi cyane mu tugari ariko tukagira n'imodoka ziriho imizindaro zigenda zitanga ubutumwa ubundi buryo twakoresheje ni uburyo nk'ubu bw'itangazamakuru tunashimira cyane ibitangazamakuru byagiye biduha akanya kugira ngo tuganire n'abaturage dutange ubutumwa ariko nabo batanga ibitekerezo uko babyumva ubundi buryo rero bw'umwihariko navuga ni uburyo bugendanye n'ubuvuzi kuko muri za komite twagendaga tugiramo ibyo twakwita amaserire hakabaho serire ishinzwe iby'ubuvuzi iyi ni yafashaga kugira ngo habeho kugenzura niba umuntu afite ibimenyetso runaka akavuga ati ndumva mfite ibimenyetso nka bimwe byavugwaga akabona uburyo bamukurikirana hari abaciye rero ku bigo nderabuzima hari abaciye ku bitaro ariko hari n'abagiye bashyirwa mu muhezo aho twagiye dushyiraho abantu bakorera umuhezo cyane cyane abantu babaga bambutse umupaka muzi ko akarere kacu kahana umupaka n'igihugu cy'u Burundi babaga bambutse umupaka rero muzi ko bagomba kubanza kujyanwa mu muhezo ariko mu cyiciro cya mbere n'abantu babaga nko mu mujyi wa Kigali cyangwa se n'ahandi hirya no hino mu gihugu nabo bagombaga kujya mu muhezo mu ngo zabo twagendaga rero tubakira tukabashyira mu muhezo tukabakurikirana bagafatirwa ibipimo by'ibanze tugakurikirana ko yenda hari ibimenyetso bagira ku bw'amahirwe bose bagiye barangiza igihe cy'umuhezo nta kibazo kibaye ibi rero tukaba twarabifatanije nyine n'izo komite inzego zose twarakoranaga izo komite zirimo inzego zose zikorera mu karere abafatanyabikorwa abakozi n'abayobozi twese twarafatanyaga kugira ngo ubutumwa bugere ku baturage ikindi gikomeye cyane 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 muzi biriya bijyanye no kuvuga ngo abantu bahana intera byari ibintu bitoroshye cyane cyane ku masoko n'ubu ngubu kandi niko bikimeze kugira ngo abantu bareme isoko bahanye intera byadusabaga ko n'ubu biracyadusaba ko isoko rirema twahageze umuntu akabanza gukaraba nk'uko tubitoza gukaraba intoki kenshi yamara gukaraba intoki akaza asanga aho bamuteguriye atereka niba ari imyaka ashoye hanyuma umuguzi nawe akagira ahagarara ibyo birakorwa bufatanye na za komite nakubwiraga ndetse navuga ko n'abaturage mu by'ukuri ubu ngubu bamaze kubyumva no kubimenyera ikindi rero kwari gukangurira abaturage kwambara udupfukamunwa ubu ngubu nabyo turabibakangurira kandi ahantu hahuriye abantu benshi byo ni nk'ihame ni nk'itegeko yenda turacyabona inyuma mu cyaro aho umuntu agenda atakambaye ariko ubukangurambaga n'ubundi burakomeje hanyuma twasanze
na buri buryo bwo gukaraba intoki bugomba kwegerezwa abaturage. Ubu rero turi gushyiraho hand washing stations cyangwa se aho abantu bahurira benshi bakabona uburyo babasha gukaraba intoki. Aho twahereye rero ku masoko manini, ku karere, ku nyubako z'ubuyobozi, nubwo hirya no hino mu dusantre dukangurira abantu kuba hari za kandagira ukarabe, ariko natwe turi kubafasha kubaka aho hantu umuntu ashobora kugenda agakaraba, kugira ngo n'icyorezo nikinarangira uyu muco w'isuku twatangiye abantu bazawukomeza. Ni byinshi rero byakozwe kandi nshimira abaturage, ariko ntawabura kuvuga ko buriya n'abantu batumvira kimwe, ari nayo mpamvu dukomeje gushyiramo imbaraga kugira ngo n'ababa batarasobanukirwa tukomeze tubegere, tubumvishe ari amabwiriza. Hari ibyumvikanye vuba cyane nk'ibijyanye n'insengero, ibijyanye no gushyingira, ibyo byose byumvikanaga vuba kandi wabonaga ko n'abantu babyumva, bakaba bavuga bati nibyo, kwirinda biruta kwivuza, reka tubanze dukumire igihe kizagera dusubire mu buzima busanzwe. Navugagaho rero muri Nyaruguru ingamba zo kurwanya coronavirus zirakomeje, ndetse ubu ngubu by'umwihariko dushyize imbaraga cyane nyuma yo kubona ko iyi ndwara nyine ituruka hanze y'igihugu, izanywe kandi n'abantu, ntabwo iza mu muyaga, ntigira gute. Ubu dushyize imbaraga cyane cyane mu kurinda umupaka. Kurinda umupaka, murabizi ko imipaka y'igihugu cyacu ifunze, amabwiriza arabisobanura neza. Keretse umunyarwanda ushaka gutaha wabaga mu mahanga, cyangwa se umunyamahanga ufite uburenganzira bwo kuba mu Rwanda, uwo ngo ashobora gukoresha imipaka uyu munsi. Ariko imipaka akoresha ni umupaka izwi, hari umupaka w'Akanyaru, hakaba n'umupaka wa Nshiri. Aho ngaho niho bagomba guca, kandi nabwo bagashyirwa mu kato mu gihe cyagenwe na Minisiteri y'Ubuzima. Ubu ngubu uko binameze, mbere barazaga tukabakira mu kato, ndetse bikaba ngombwa ko tubashakira n'uburyo bwo kubitaho imibereho muri icyo gihe bari mu kato. Ariko uyu munsi amabwiriza asaba ko n'uwo tuzashyira mu kato agomba kwishakira uburyo bwo kubaho. Ibyo rero nibyo byemewe, ariko ntitwirengagize ko akarere kacu gafite ahantu hari umupaka navuga utabonwa n'ijisho, usibye kubahazi, ku buryo byaba byoroshye kugira ngo umuntu abe yawambuka. Na cyane ko buriya abaturage baturiye umupaka usanga bafitanye amasano n'abo hakurya y'umupaka, abakoloni baca imipaka, ibyo ntabwo barebye ko hari umuvandimwe uri hakurya y'umupaka. Si ibyo rero ntabwo twabyirengagiza, tuzi ko bafite abavandimwe babo hakurya, bafite imiryango hakurya. Ariko icyo tubasaba muri iki gihe, nk'uko twihanganye mu kuva aya mabwiriza yajyaho, kuva twaterwa tukihangana, n'ubu ngubu dukomeze twihangane. Ibyo gusurana n'abavandimwe bacu bari hakurya y'umupaka, ibyo tube tubigenje gake. Ibyo guhahirana tube tubigenje gake, kugira ngo twirinde ko hari icyaturuka hakurya y'umupaka kikaba cyaza kikatwanduza, kikatwanduriza abaturage. Ibyo rero nibyo tumazemo iminsi dushyiramo imbaraga. Ndashima cyane abaturage kuko babigize ibyabo, ku buryo umuntu arambuka umupaka bakaba bamubonye. Hari abo tumaze gufata tugashyira mu muhezo bagera muri 12, kubera abaturage bababona bakavuga bati witugeramo, wituzamo, uvuye hakurya kandi birabujijwe. Aho ngabo tukabafata tukabajyana mu muhezo bagafatirwa ibipimo, hanyuma kubw'amahirwe kugeza ubu abo twapimye, uwo twaje gusangana iki kibazo ni umwe gusa,
abandi kugeza ubu ngubu Imana yari ikiturinze, ariko bisaba rwose ko aya mahirwe mpawe kugira ngo twongere tuvugane n'abaturage, cyane cyane abatuye umupaka rwose birabujijwe, birabujije, kirazira kikazirizwa kwambuka umupaka, kirazira kikazirizwa kujya gushorayo imyaka cyangwa se ibindi bintu cyangwa se kujya guhahirayo. Ibyo ngibyo rwose twihangane, kuko niba twararangije cya gihe badusabaga kuguma mu rugo, ubu byibura tukaba dushobora gutembera mu gihugu hose, usibye yenda hamwe hari ibibazo bikomeye, ntabwo kiri ari cyo cyatunanira kukihanganira. Hanyuma hari n'abandi navuga bari bafite ingeso itari nziza yo gukora ibintu bya magendo. Ibyo byo rwose ndasaba nkomeje, turabazi, turaziranye, turaturanye. Ndabasaba rero nkomeje ko muri ibi bihe, nubwo magendo itemewe muri ibi biheho kuba wabigerageza, byafatwa ku bundi buryo. Tujya tuganira rwose, nta kuntu igihugu cyaba cyarigomwe ibintu bikomeye cyane hanyuma ngo tujye kuzira utuntu tw'ubusabusa buturutse hakurya y'umupaka. Njya mbabwira abaturage nti murebe ikirere cyacu, hari indege muherutse kubona? Indege z'u Rwanda niba zarahagaze zarazanaga abakerarugendo, zikazana abacuruzi, zikazana ibicuruzwa mu gihugu, uyu munsi kuba umuntu yajya guforoda yenda amamesa cyangwa ikindi kintu cy'agaciro gake akatuzanira n'iki cyorezo, mu by'ukuri abaye umugambanyi. Icyo rero nicyo tumaze iminsi dukangurira abantu, gusa ababikoraga nabo ndetse n'abacuruzi nyirizina ubu nabo twarafatanije, nabo bajyaga babikora kera baraza bakatubwira bati rwose turafatanije ndetse tuzafatanya no gucunga umuntu waba ashaka kuduhemukira akaba yakwambuka hakurya. Turizera ko rero n'ubutumwa bubagezeho, waba agifite ako gatima karehareha ko ibyo rwose yaba abiretse agacuruza ku bundi buryo, Leta ifasha abacuruzi kubashyiriraho uburyo bwo gucuruza no kunguka. Ndetse navuga ko ku munsi w'ejo inama njyanama abacuruzi bacururiza mu nyubako z'akarere nk'amasoko yubatswe n'akarere, inama njyanama yabasoneye ubukode bw'amezi agera kuri abiri mu gihe batacuruzaga. Leta rero akarere muri rusange tuzakomeza kubafasha, ariko bari mu nzira nziza batashaka gukora ibintu byaduteza ibibazo. Meya, wenda tugarutse ku bijyanye n'icyumwari muvuze kijyanye no ku mipaka, abantu binjiye bari abantu basaga 10 muvuze binjiye, baba bari binjiye mu buryo bunyuranyije n'amategeko cyangwa byari byemewe? Ntabwo ari ukuvuga ko binjiye, ni kwa kundi umuntu agira gutya ati ngiye hakurya gusuhuza umuvandimwe. Uwo rero mu kugaruka ntabwo tureka asubira mu baturage, kuko ntabwo tuba tuzi icyazanye. Abandi ni babandi hari ukuntu bashakaga gushora imyaka, bagashaka gushora imyaka hakurya. Ku bw'amahirwe nta barundi tubona bari kwinjira, ariko Abanyarwanda wabonaga aribo bashaka kuba bavuga ngo hariya igiciro cy'imyaka gisa n'ikiri hejuru kurusha iwacu, noneho agashaka gushora y'imyaka kugira ngo abe yabonamo iyo nyungu. Ibyo rero nibyo tumaze iminsi tubasobanurira, tubakangurira ko atari byiza, kuko ashobora kugenda akaba abonye iyo nyungu, iyo ni inyungu ku giti cye, ariko akazanira akaga abaturanyi be, abavandimwe be. Ibyo rero nibyo tumaze iminsi tubakangurira. Murakoze cyane. Mbere y'uko tuva wenda ku bijyanye no kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 by'umwihariko mu karere ka Nyaruguru, Meya, hari tugize amahirwe mu bantu twakiriye, mwe mufite akarere gafite igice kinini cy'icyaro cyangwa se kirangwa n'ubuhinzi, bamwe banga kwambara udupfukamunwa,
bavuga ko ngo baba bagiye guhinga yaza ngo ntiyakajyana n'ubundi akabigumisha gutyo musanga atari umbogamizi utuma batakumva neza nta mbogamizi barabyumva ariko yenda imbogamizi tubona ni ukudasobanukirwa kuko impamvu mbivuze gutyo hari igihe usanga nk'umuntu mugahura asohotse agiye ku gasantere ukamubaza uti se kutambaye agapfukamunwa bimeze gute ukabona gakuye mu mufuka arakambaye cyangwa se ukabona akambaye mu buryo butari bwo ukabona arakambaye ariko nyine karaha ku kananwa yakamanuye ukabona ko atazi adasobanukiwe impamvu yako yenda arumva bamubwira ngo mwambare agapfukamunwa ariko kamuje na yenda akakamanura kandi ukabona arashaka kujya mu bantu nta kibazo cyangwa akagatwara mu mufuka bivuga ngo arabizi ko agomba kuba gafite ariko yenda agatekereza ko ari abayobozi gusaba mubwira ngo ambare agapfukamunwa ariko atumva ibyiza byako atumva icyo kamurinde ubu rero muri iyi minsi twagize ibyago nyine uwo mwana waruvuye i Burundi bakamusangamo iyi virusi basa n'abikanze bavuga bati bya bindi birashoboka ntago bikiri ibyaba i Kigali ibyabo hirya twumva n'iwacu birashoboka nubwo yari ataragera mu baturage ariko urumva babazi iwabo ni umwana wo kwa kanaka kandi uyu muturage usanzwe nk'abandi bya bintu rero ya makuru yavugaga ni indwara z'abanyamujyi ni indwara z'abifite ni indwara z'abanyamahanga ubu bamaze kumva ko ari ngombwa ku munsi wa mbere tugitangira kubakangurira kutwambara twahereye ku masoko n'ahantu hari hakorera abantu benshi mu buhinzi bw'icyazi ko haba hakoramo abantu benshi ku masoko abantu rwose ikintu cyantangaje ntawigeze avuga ngo akasi ngombwa ntawigeze avuga ngo rwose icyo nabonye cyabanje kutugora ahubwo ni ukutubegereza ku buryo rero nta resistance cyangwa se nta mugaga ubona abaturage bafite mu kwambara agapfukamunwa gusa ubona abenshi biri mu mutwe bitari ku mutima ntabwo yumva ko yakambara umubona cyangwa utamubona igihe waba utamubona ukabona afite kuba yagakuramo nk'aho akambara kugira ngo abayobozi bamubone icyo ngicyo nicyo turi gufatanya ubu kugira ngo bacyumve neza bumve ko agapfukamunwa ubundi bakabaye ari nabo bakangurambaga ba mbere kuko ni nkambara wo utakambaye n'ubundi uraza kunteza ikibazo ndumva rero hano abasaba kugira ngo dufatanye twumve ko agapfukamunwa nk'uko abaganga minisiteri y'ubuzima babidukangurira ibyo byose ibyo badukangurira nuko baba babonye ko tubikoze byagira icyo bifasha kugira ngo twirinde tusaba rero abantu ko twabanza tukumvira kandi na nyuma yo kumvira ugakora n'ibintu wumva icyo bimaze wumva n'impamvu yabyo murakoze cyane ni Habitegeko Francois ni umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru niwe turi kumwe mu kiganiro turimo turareba isura y'akarere ka Nyaruguru cyangwa se ishusho y'aka karere muri rusange mwumvise rero ingamba zihari mu gukumira ndetse no kurwanya iki cyorezo cya COVID-19 giterwa na gakoko ka coronavirus ati buri wese agomba kubigira ibye kandi nta gukorera ku jisho ibi rero tuvuye kuri ibi bijyanye no kwirinda COVID-19 icyo navuga nuko ikigaragara tugomba kubigeraho dufite ubuzima buzima butuma tugera ku iterambere benshi bibajije umuhanda ibikorwa remezo ubwo tujye kureba kuri ibikorwa bya Nyaruguru kubanga bw'ibyuma bafasha turebe inkuru ijyanye n'ikorwa ry'imihanda muri Nyaruguru kugira ngo mu gihe kuri tekinike ndabara akabazo hari n'ikirango twarimo tunyuzeho kigaragaza iki kiganiro hari byinshi byakozwe muri Nyaruguru n'amashusho amwe agaragara ubwo yaba adufashije ubundi mukanya tukaza turebe iyo nkuru
akarere ka Nyaruguru nako ni kamwe mu turere 33 tugize igihugu cy'u Rwanda gaherere mu ntara y'Amajyepfo kakaba gafite imirenge 14 ariyo Busanze Cyahinda Kibeho Kivu Mata Muganza Munini Ngera Ngoma Nyabimata Nyagisuzi Ruheru Ruramba na Rusenge aka karere kari ku buso bwa kilometero 4,012 gafite umubare w'abaturage barenga 294,334 bari mu ngo 163,613 aka karere ka Nyaruguru katagiye kumenyekana mu matwi y'abantu mu mwaka w'1981 ubwo habaga ibonekerwa ry'umukobwa witwa Alphonsine mu mureke wigaga muri koleji ya Kibeho yabonekewe na Bikira Maria aha Kibeho kuri ubu ni agace gasurwa n'abakristu benshi buri mwaka muri aka karere hari n'ibindi bikorwa by'icyitegererezo nk'ubuhinzi bw'icyayi ikawa ingano Nyaruguru kandi ikabizwiho kuba ari akarere k'umuco nyarwanda umuhanda uva Huye Nyaruguru ibitaro by'icyitegererezo mu gihugu ni bimwe mu bikorwa biri kubakwa muri kano karere ibirenze kuri ibi ishusho nyayo y'akarere ka Nyaruguru ni kuri uyu wa gatandatu tariki ya gatandatu ukwezi kwa gatandatu hamwe n'umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru bwana Habitegeko Francois muri studio za BTN TV kuva 12 kugeza 1 z'umugoroba n'ukiko imihanda myinshi ya kaburimbo yagaragaraga mu mujyi ndetse no mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali mu gihe gito kiri imbere akarere ka Nyaruguru niko kazaba kari ku mwanya wa kabiri ku rwego rw'igihugu mu kugira kaburimbo nyinshi ni ukuvuga imihanda ikoze neza nyuma y'umujyi wa Kigali umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru bwana Habitegeko Francois akaba avuga ko iyi mihanda igiye gukorwa hari umuhanda wemewe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ubwo yasuraga aka karere uzava mu karere ka Huye ukomereze ku butaka butagatifu Kibeho ndetse n'ibindi bice bitandukanye cyane cyane ibyiganjemo umujyi uzaba wiganje Kibeho abwira ko uri mihanda ya kabimbo iri kubakwa hari umuhanda na kwa perezida yatwemereye uzava mu karere ka Huye mu Matyazo kaza Kibeho kagerane ndago ku karere ukambuka ku munini ku bitaro ugakomeza mu murenge wa Cyahinda na Nyagisozi ugahura n'ira kaburimbo ijya ku mpaka wa Kanyaruho igana Burundi uwo nguwo ni umuhanda w'ibirometero bigera kuri 60 bisaga ndetse hari n'ibindi birometero 6 hano mu mujyi wa Kibeho bizubakwa bya kaburimbo imirimo rero bikaba yaratangiye igeze kure ndetse abaturage bakaba babyishimiye aha kandi aranagaruka no ku yindi mihanda itandukanye nayo ya kaburimbo izakorwa mu bice bitandukanye by'aka karere ka Nyaruguru umwe uzafatira mu murenge wa Munini hariya ugakomeza Kamana mu Gatunda ukagenda ukagera Iremera ku mupaka uwo nawo bari hafi gutangira kubaka hari n'undi muhanda wa kaburimbo iciriritse uzava muri Nyagisozi aho bita Maraba ukazagenda ugatunguka mu Nyakibanda ubonawo mu minsi mike urabutangiye kubakwa hari imihanda ikora umusaruro w'abaturage mu murima izenguruka pariki y'igihugu ya Nyungwe imirimo irenda gusoza bigeze nko kuri 80% iyo ni imihanda iva Nyagisozi igahita mu murenge wa Busanze Ruheru Nyabimata ikazagenda ikagera Kivu igiye ku mukandara wa Nyungwe nkabana navuga ko abaturage bayishimiye cyane kuko kari agace na agace kagira umusaruro w'ibiribwa uhagije bakaba bari bafite ikibazo cy'uburyo bageza umusaruro wabo ku isoko si iyi mihanda gusa kandi kuko hazanakorwa n'indi mihanda igana mu bice birimo icyayi n'ahandi nk'uko uyu muyobozi w'akarere abivuga ariko hari n'indi mihanda yo mu cyayi nayo igiye gutangira aho duhinga icyayi abaturage bafatanyije na Scone na Unilever nabyo igiye gutangira hari indi mihanda ya Feeder Road duterwamo inkunga na banki y'isi nayo igiye gutangira cyane cyane mu mirenge ya Muganza Nyabimata ndetse n'umuhanda uzagenda ukagera hari ku ruganda rw'icyayi rwa Nshire imihanda yose mu gihe izabirangiye ngo uretse umujyi wa Kigali nawo ugizwe n'uturere dutatu
Nyuma yawo akarere ka Nyaruguru kazaba gafite imihanda myinshi ya kaburimbo, ni ukuvuga ko umujyi wa Kigali nawo utabariye mu turere twose nta gushidikanya ko aka karere ka Nyaruguru ariko kazaba ari aka mbere gafite kaburimbo nini. Celestin Ayurusha Maboko, BTN TV. Okay, Meya, impamvu tugaruyemo ino nkuru hariya twagira ngo wenda byinshi mwabivuze ariko mushobora kugira n'ikindi mwongera ku bijyanye n'ikorwa ry'imihanda. Hariya kigiye twa twasuye akarere ka Nyaruguru, imvura igwa bamwe babibonye ku imihanda, imodoka zahiragamo, ubu bigeze he? Murakoze cyane. Nkuko mwabibonye, nyine iriya mihanda yaratangiye, imishinga yaratangiye. Ruya muhanda twemerewe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika waratangiye, ndetse ku gice cy'aho batangiye nyine no gushyiramo kaburimbo. Ni umushinga uzamara ubundi amezi 30, ku buryo uzazana impinduka zikomeye cyane mu mibereho y'abaturage batuye akarere ka Nyaruguru, kuko mu by'ukuri wabonaga ikintu cy'imihanda, bikorwa remezo bijyanye n'imihanda ndetse n'ubwikorezi ari ikintu kikigoye cyane mu karere, kandi mu by'ukuri ari ngombwa kubera iriya mishinga yindi ihari ijyanye n'ubuhinzi bw'icyayi, cyane cyane amakamyo yikorera icyayi kijyana ku isoko mpuzamahanga biba bisaba ko anyura mu mihanda imeze neza, ariko n'abaturage umusaruro wabo ubu ngubu tubona ugenda wiyongera, cyane cyane umusaruro w'ibirayi uragenda wiyongera ku buryo bufatika, ku buryo nabo bakeneye kugeza ku isoko bitagoranye. Ibyo rero buriya ni inshingano nyine za Leta gushyiraho ibikorwa remezo byorohereza ishoramari, byorohereza abaturage kugira ngo ibyo bakora bibashe kubazanira inyungu ifatika. Kijyanye rero n'imihanda, navuga ko mu gihe cy'imyaka nk'ibiri rwose turaba turi mu turere tumeze neza ku bijyanye n'imihanda. Nk'uko mwabivuze, iriya mishinga yindi, umushinga w'umuhanda uzagenda ukagera ku mpaka wa Remera, uriya mushinga w'umuhanda uzatunguka mu Nyakibanda, iyo tutakomwa mu nkokora n'iki cyorezo nayo ubu ngubu baratangiye, kuko ibyinshi byari byarangiye, amasezerano yarasinywe, n'ibyasabwaga byose byari biri ku murongo, hasigaye gutangira. Nuko iki cyorezo gihita kidukoma mu nkokora, ari nacyo nsaba abaturage ngo tukirwanye vuba kigende bikorwa bikomeze. Navuga rero ko ku bijyanye n'imihanda tuzaba tumeze neza, ariko si imihanda gusa, buriya n'ibindi bikorwa remezo bijyanye n'amashanyarazi, bijyanye n'amazi, bijyanye n'itumanaho byagiye bishyirwamo imbaraga ku buryo ubu ngubu navuga ko abaturage bafite ukuntu babyishimiye. Nubwo nyine inzira ikiri ndende, tugomba gukomeza gukora intambwe dutera imbere. Meya, wenda tuvuye ku mihanda murabisobanuye neza, kandi nariya mu nkuru twakoze mwari mwabisobanuye neza, ubungubu ngira ngo mutanze ishusho aho bigeze. Buriya kuba ngo byimubaza kudufasha muri hari imihanda nabonye yari yaratangiye muri kaga promo twanyuzaga uko bimeze, ariko Trezor n'umfashe kuba ngo bw'ibyuma nagira ngo abanze afashe twerekeze ku bitaro, noneho nabyo mugira icyo mubitubwiraho. Ni inkuru naho twakoze, Trezor dufashe. Mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda, na karere bigaragara ko gaherere mu gice cy'icyaro, na karere kandi bigaragara ko kari karasigajwe inyuma ugereranije n'amateka yagiye aranga iki gihugu. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ubwo aheruka kugira uruzinduko mu karere ka Nyaruguru, yabemereye kuba ibitaro bijyanye n'igihe. Nibyo umuyobozi w'aka karere ka Nyaruguru bwa Habitegeko Francois agarukaho. Baturage bacu, nyakubahwa Perezida yaduhaye ibitaro byiza cyane bya Munini biri kubakwa, ibitaro rwose bishimishije, nabakangurira kujya kubisura mukareba intambwe bigezeho. Ni ibitaro ubona biri ku rwego rwo hejuru, bitandukanye n'ibitaro tumenyereye bya district twari dusanzwe tuzi. Ibyo nabyo ubu ngubu imirimo igeze kure. Ese ibi bitaro by'akarere ka Nyaruguru birimo byubakwa ndetse bizaba biri ku rwego rwo hejuru, dore ko nyuma yaho bategereje ko ibya sashika bizagurwa, ubu nibyo bizaba ari ibya mbere mu gihugu bizatahwa mu mwaka utaha.
Dr. Muvunyi Bienvenue umuyobozi w'ibi bitaro aragaruka ku bijyanye n'imivurire hano ku munini nuko byari byifashe batarabona ibi bitaro bishya. Twakira abarwayi baturutse ku bigo nderabuzima 16. Dufite serivisi urebye zose zari zisanzwe, hari serivisi zita ku buzima bw'ababyeyi, abana n'impinja, indwara z'umubiri, indwara zo zibagwa, tukaba dufite amacumbi y'abarwayi baba mu bitaro, ariko twakira n'abarwayi bivuza bataha. Tuvuzi bw'amenyo no mu kanwa n'indwara zo mu kanwa, tukaba dufite n'ubuvuzi bwita ku ngingo, ibyo twita kine, tukaba dukorana none ubuvuzi bw'amaso ophthalmology. Ibitaro byacu byatangiye 2008, byatangiye ari uko ubusabe bw'abaturage bugaragaje ko hano hakeneye ibitaro. Ubundi hari ibigo nderabuzima abarwayi bajyaga kwivuriza ku Kigeme, abandi bakajya Kabutare cyangwa se Kibirizi, ariko noneho 2008 nibwo bitaro byatangiye. Bitangira mu mazu ataragenewe kuba ari ibitaro, akaba ari amazu yari yubakiwe ibindi bikorwa, barayavugurura barayasana akorwa ku buryo yakwakira abarwayi. Ariko imbogamizi nyinshi zakomeje kugaragara nuko ibyo bitaro cyangwa amazu y'ibitaro yaratatanye. Kugira ngo umurwayi abone serivisi byasabaga ko agenda mu bitaro, aho reception naho bivuriza bataha no muri laboratoire ari intera itatanye. Ese ibi bitaro bigiye gukemura iki? Dr. Muvunyi nanone arakomeza. Rero twumva ko kugira ibitaro bishyashya bifite izo serivisi zose zikomatanyirije hamwe kandi binini bizarushaho kudufasha kugira ngo utange serivisi ku bantu benshi mu gihe gitoya kandi serivisi nziza. Ku ruhande rw'abivuriza mu bice bitandukanye by'akarere ka Nyaruguru by'umwihariko ku munini, baravuga ko bishobora kuba bigiye kuba igisubizo ku mbogamizi nyinshi bagarukaho bahuraga nazo. Ibitaro turabyishimiye cyane kuko kwa kundi twirukankaga bavuga ngo ntibajye Butare ntibajye hehe, noneho batuzajya tubasanga bugufi. Ibyo bitaro ni byiza cyane rwose. Tubibaza ko ibyo bitaro nibimara kuzura, inyubako zizaba zagutse, serivisi zizarushaho kugenda neza, ariko n'ubundi zigenda neza ni ukubera yuko abantu benshi bakirwa ari benshi kuko bakirirwa ahantu hatoye. Nuko umuntu yavuga ngo agiye Butare abyaye umwana ufite amezi atuzuye nko guhera kuri arindwi, uko mwatujyanaga i Butare ndizera ko tuzajya tuguma hano ku munini wacu. Ubundi babajyanaga i Butare? Iyo wabyaraga umwana utagetse hari igihe byabaga ngombwa ko bagutara siferi ukajya i Butare. Kuri ibi bitaro bya Munini biteganywa ko bizatahwa ku mugaragaro ni hatagize igidutse nk'uko umuyobozi amaze kwivuga mu mwaka w'ibihumbi 2020. Aha turi ni hejuru ya nivo cyangwa se ya etaje ya gatatu. Biteganijwe ko aha hantu hazajya hanavurirwa uburyo budasanzwe, icyo bita stress, nta bundi buryo buzakoreshwa uretse kwazana gusukareba imisozi kuko yitegeye yaba umujyi wa Kibeho cyangwa se ku butaka butagatifu, ndetse no kubigaragara ko ariho kandi umujyi wa Munini naho uherereye kimwe na Ndago, bigaragara ko ngo bazajya baruka mu mutwe bakaba banakira. Ku Munini mu karere ka Nyaruguru, nari Seretse na Yurisha Maboko, BTN TV. Okay, Meya rero nyiramaso abwirwa bike ibindi akirebera, mugiye kutubwira aho ibi bitaro bigeze ndetse bivugwa ko bizaba ngo ari ibya mbere mu Rwanda nkuko n'abari babisobanuye ku baturage bo nta byinshi twavuga badukurikiye babyumviye ko babyishimiye. Ubwo murabisobanura na Therese uramfasha kubanga bw'ibyuma n'ubwo bigoranye naza kubona ahantu bigeze bishyashya anatwereka aho bigeze ubu ngubu, n'ubwo twabonye ko ibintu byinshi byagiye bikorwa mu nkokora n'iyi COVID-19. Murakoze cyane nkuko mubyirebeye iriya nkuru nyine mwayikoze mbere y'icyorezo iki cya coronavirus, ariko ibitaro nabyo uriya mushinga waje kubanza guhagarara nk'uko n'ibindi byose mu gihugu byari byahagaze. Uyu munsi rero byasubiwemo kugira ngo bakomeze bubake. Ni ibitaro byiza nk'uko mwabibonye, nyakubahwa umukuru w'igihugu yahaye abaturage b'akarere ka Nyaruguru, bikaba bigeze ahantu hashimishije. Kuba rero ari byaba ibya mbere mu gihugu yenda byo byaterwa n'igikorerwamo inyubako gusa, ntabwo arizo zatuma biba ibya mbere,
ariko urebeye ku nyubako byo ni bitaro bijyanye n'icyerekezo turimo. Navuga ko rero tutagize ibindi bibazo bikomeye yenda ngo imirimo yongere ihagarare rwose muri uyu mwaka wa 2020 byo twabitaha kandi bizaba ari bitaro koko muri kari gace ubona ko bikomeye bimeze neza byafasha ari abaturage b'akarere ka Nyaruguru ndetse n'uturere duturanye emwe no gufasha abaturage b'igihugu duturanye ariko cyane cyane nabaza bagendereye akarere kacu basura umurwa wa Kibeho buriya abenshi nabo hari igihe babakeneye ubuvuzi buteye imbere niyo mpamvu twumva tunifuza ko hagira n'ikintu kizwi kihavurirwa ku buryo byaba rugenderwa abantu bakavuga bati niba urwaye indwara iyi ni igenda ujye ku munini hari abaganga bavura uburwayi ku buryo bw'umwihariko cyangwa se bimwe bita specialization. Muri rusange rero navuga ko imirimo igeze heza nubwo yakomwe mu nkokora birumvikana n'ibi bihe duciyemo by'iki cyorezo. Rakoze cyane ni umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Habitegeko Francois ni turi kuri muri iki kiganiro kiragaragaza isura nyayo isura ihamye ni ishusho y'akarere ka Nyaruguru kugeza amagingo ya by'umwihariko muri iki gihe turi kurwanya cyangwa se guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Reka nongere nsubire muri studio zacu turezo rukubanga bw'ibyuma yongere adufashe twongere dusubire inyaruguru hari ibikorwa remezo byinshi bitandukanye nta n'ubwo umuntu avuga muri ino saa twari dufite ngo abisoze cyangwa abirangize ariko ni kenshi cyane ku bakunzi bacu tubararikira ko tuzajya tugirana ibiganiro byinshi byihariye n'akarere ka Nyaruguru. Ubu nakubwira ko hari uburyo bwinshi cyane muzajya mubona ibigezweho buri gihe. Twerekeze kuri gare n'isoko n'ibishya nabyo. Abaturage batuye akarere ka Nyaruguru barishimira ibikorwa by'iterambere bamaze kugeraho birimo ikigo gitegerwa mu imodoka kijyanye n'icyerekezo. Kuba hari gare bitwongerera kugenda neza kandi nanone iri soko mwatuzaniye hano byatubereye igisubizo kubera ko iri soko hano mu karere ka Nyaruguru nta handi hantu hari isoko nk'iri ngiri ryubatse gutya. Cyize turifite isoko ni ryiza cyane kuba bariduhaye hano ridufite n'umumaro turi gukora neza nta kibazo ntabwo ndabona abantu bari kuza bamanukamo baza kurireba barigana. Gare ni sawa kubera ko imodoka zirijiramo amatagisi tugatwara abantu twabaha amatike bicaye neza badusanze muri biro. Ibyo byiza ntabwo tugikorera mu mihanda. Abaturage baganiriye na BTN bayitangarije ko bafite icyizere cy'ubuzima kubera ibikorwa by'iterambere bakomeje kugenda begerezwa. Okay, abakiriya buriya ntago bahita baza ku kanya kuko baba bataranabyumva ariko bazerebera ku bandi babashije kugeramo abarimo nibo bazakurura abandi kuko uburyo bazabona muvoma igenda n'abandi nabo bazayiboneraho n'abashoramari baturutse na za Butare naho hirya yose muri iyo migi duturanye baze bashora imari za dore ko n'imihanda turimo tuyibona yenda kuzura. Iyo mibereho yacu buri munsi ni iterambere twabonye hano kugeza ubu turabona ari byiza cyane kuko abantu bose bararitaha bakaza bose nta kibazo dufitemo n'iterambere amajyasi arimwo nta kibazo dufite hano kabisa. Ni byiza cyane. Umukiriya araza akinjira muri biro tukamuha agatike tukamwereka aho yicara igihe imodoka itaragira akarindira ya minota y'isaha twamuhaye imodoka ikaza ku isaha akanishima ati muri gukora gahunda ni sawa. Iyi gare ni nziza cyane turayishimiye. Nta mbogamizi navuga ngo dufite muri gare twebwe. Dufite amabiro Vorokani ifite biro yayo Orizi ifite biro yayo turi gukora bisanzwe kuri tayisi turi gutwara abagenzi nta kibazo. Usibye iki kigo kijyanye n'iterambere gitegerwa mu imodoka aba baturage bishimira barashimira ubuyobozi bw'igihugu ku bikorwa by'iterambere bamaze kugeraho. Mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda ni akarere bigaragara ko gaherere mu gice cy'icyaro ni akarere kandi bigaragara ko kari. Okay, mumaze kubibona rero Meya ntabwo ngira ngo n'abadukurikiye mu kanya nimugemara kugira icyo mubivugaho kubanga bw'ibyuma bite badufasha dutangire twakira abantu kuri telefone kubera ko ntabwo abantu bakomoka Nyaruguru abenshi sindi umuvugizi wabo ariko bari bazi ko bashobora kubisokora imeze kuriye ntabwo bari bazi ko bashobora kubagara imeze kuriye n'abahari bameze nk'abatunguwe. Meya birabikorwamo bitekereje mute murasanga
ari igisubizo koko ku baturage. Murakoze cyane, bira bikorwa ntabwo ari twe twabitekereje, ni umurongo ubuyobozi bukuru bw'igihugu butanga. Ngira ngo ibi bijye binabera ni n'urugero cyangwa se gihamya cy'abamwe bavuga ngo ngo u Rwanda ngo rutera imbere mu mujyi wa Kigali gusa. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Ngira ngo buriya urebye uko mu gihugu hose hatera imbere, ntabwo wakabaye uvuga ibyo ngibyo tujya twumva ngo iterambere riri mu mujyi wa Kigali gusa. Ntabwo rero ari ibikorwa tuba twitekerereje, no kuvuga ngo ni ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwatanze umurongo, ndetse bugatanga n'ubushobozi bwo kubikora, kuko ntabwo abantu bo mu karere bashobora kubona ubushobozi bwo gukora biriya bikorwa. Uriya muhanda wa kaburimbo wonyine uzatwara miliyari zisaga 70 z'amanyarwanda. Iriya mihanda yindi wabonye nayo urumva amafaranga izatwara, biriya bitaro wabonye amafaranga bizatwara. Ibyo ntabwo ari ubushobozi bw'akarere, ni ubuyobozi bukuru bw'igihugu bushaka kuzamura, cyane cyane n'ahantu hasigaye inyuma nka hariya muri Nyaruguru. Muzi ko buriya iyo urebye icyegeranyo cy'imibereho y'ingo cyasohotse mu mwaka w'2006, akarere ka Nyaruguru kari rwose ku mwanya w'inyuma, gafite abaturage bagera kuri 85% bose ku ijana bari munsi y'umurongo w'ubukene. Ngira ngo ubu ngubu Isura nyuma yo kumara iyi myaka hafi 26, nyuma yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, u Rwanda rugafata umurongo wo gutera imbere. Ibimaze gukorwa ni byinshi. Muri make navuga ko muri Nyaruguru dufite byinshi twakwirata mu gihe cyo kwibohora. Hari byinshi twibohoyemo, ari biriya bikorwa mwabonye. Hari amashanyarazi, uriya ndibuka ko muri 2011 akarere ka Nyaruguru kari gafite ingo zifite amashanyarazi zari 0.8. Ubu ngubu 85% by'ingo bafite amashanyarazi y'izuba cyangwa se akomoka ku miyoboro migari, kubera ubufasha twagiye duhabwa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu, by'umwihariko nk'amashanyarazi hagiyemo ubufasha bukomeye cyane nyakubahwa umukuru w'igihugu. Ndetse n'uyu mwaka w'imihigo dushoje, imiryango igera mu 2024 yabihaye imirasire y'izuba. Abo ngabo ni babandi bari bataragerwaho n'amashanyarazi akomoka ku miyoboro migari. Navuga ko rero urugendo rwo kwibohora mu by'ukuri tururimo neza, kandi ubu umusingi navuga ko umaze kubakira ku myumvire y'abaturage, imaze kuzamuka cyane cyane mu gukora no kwiteza imbere, babihagazemo neza. Icyo leta ikomeza gukora ni ukubatera ingabo mu bitugu no kubaha umurongo muzima bakomeza gukurikira no kugendamo. Ariko ubu ngubu rwose iyo uganira n'abaturage barumva ko gutera imbere bishoboka, ndetse n'ibintu navuga byari buriya hari impaka zajyaga zigibwa ngo utu turere dukennye, ngo ikibazo ngo ni abaturage ngo babanebwe, ngo ibintu nk'ibyo bidafite aho bishingiye. Ariko nta na rimwe nigeze nemera ko hari umuturage wa Nyaruguru w'umunebwe, kuko n'ikimenyimenyi wararebaga ugasanga muri iyi mijyi ya Kigali n'ahandi abantu bikorera imizigo, abakarani iki, ni abantu baturuka aho ngaho. Umuntu w'umunebwe rero ntabwo yahera saa 12 yikorera imizigo ngo ageze izindi saa 12 cyangwa saa moya ari umunebwe. Ariko aho ubuyobozi bwiza bushingiye ku muturage, bushyize imbere umuturage, butangiye icyerekezo cyiza,
urabona ko rwose n'abaturage bafatiyeho barimo kwiteza imbere. Komeza kubaha ibikorwa remezo ni ugukomeza kuborohereza gukomeza kwiteza imbere. Ye rero ntekereza ko akarere ka Nyaruguru si no muri Nyaruguru gusa, iyo ugenda mu gihugu hose ubona ko abaturage bagenda batera imbere ku buryo bufatika. Rakoze cyane Meya. Reka mu kanya gato turaba dusoza tugezeho ubutumwa yageneye abaturage ba Nyaruguru mu mwanya nk'umunota umwe cyangwa se ibiri, kuko ubundi umwanya twari dufite wo umaze kurangira. Ariko reka nakire telefone nk'eshatu cyangwa enye niba bahara bari bihuta, kugira ngo nabo twumve icyo bashobora kubaza umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru muri kano kanya. Telefone niyo mubona kuri screen yanyu cyangwa se kuri ekara zanyu mwebwe mudukurikiye. Uyu ni umwanya tugiye kubaha, ushaka kugira icyo ubaza, ikibazo cyangwa igitekerezo waza umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru twaguha umwanya ubwo kubanga bw'ibyuma badufasha hagataho. Kandi tubabwira ko nyuma tuzakomeza kureba n'ibindi byinshi bitandukanye birana n'akarere ka Nyaruguru, aho tuzareba kubijyanye n'ubuhinzi noneho nyirizina hari icyayi, ibyo byose birahari, ariko nyine umwanya ntabwo twemere ko byose bishoboka. Turababararikira kandi kuzamudukurikira kuri Canal Plus, kuba dafite StarTimes tugaragara ku 126 kuri Canal Plus, naho tukaba duhari kuri 388. Abakoresha satellite namwe naho twamaze kugerayo. Reka twakirane kuri telefone. BTN, hello? Hello? Okay, uyu ntabwo dushoboye kumvikana. Ubwo nujya guhamagara uragabanya volume ya televiziyo yawe cyangwa se ujye hirya yayo kugira ngo dushobore kumvikana. Mwiriwe neza? Halo? Okay, ntabwo twumvikanye. Ubwo iyo konga bw'ibyuma barimo babitunganya, turebe nka babiri batatu. Ndimo turabwira ko mushobora kudukurikira nyine ku mbuga zacu ku mashene atandukanye, hari Canal Plus kuri 388. Mwiriwe neza? Halo? Nakaye ka Kanyaruguru. Aha turi muri studio za BTN, turi kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru. Wowe uri ndwerereye? Ugabanye volume ya televiziyo yawe ariko cyangwa ujye ku ruhande hiryayo? Mutubarize? Mutubarize? Yego. Okay, uyu ngari muri yumvira kuri televiziyo. Ntabwo ushobora kwiyumvira kuri televiziyo hanyuma ngo ubaze kuko ntabwo byahura. Urabisaba kugabanya volume ya televiziyo yawe cyangwa se ukajya ku ruhande gatoya. Hanyuma ukababaza ikibazo cyangwa se ukaba watanga inyunganizi. Halo? Halo? Mwiriwe neza? Mwiriwe. Ninde tuvugana, muherereye he? Okay, ni Eride Dimanda. Yego. Ara mashuri bateganya kongera muri Nyaruguru. Urabaza niba ara mashuri bateganya kongera muri Nyaruguru? Nicyo yabazaga. Okay, nicyo yabazaga, ngira ngo ahise agenda. Reka twakira abandi nka babiri batatu mu basubirize rimwe, hanyuma tuze no gutanga mutanga ubutumwa dusoza. Mwiriwe neza? Yego. Ninde tuvugana, uherereye he? Nirena Mere Kamonyi. Tubarize? Kubazashire mu kaburimbo. Okay, kaburimbo nizo nzira zirimo. Urakoze cyane. Kaburimbo sinzi nakurikiye atinze, ariko ibyo nibyo twahereyeho. Reka twakire n'abandi nka babiri. Trezor kubanga bw'ibyuma udufashe, hanyuma arabasubiza tuhita tunasoza. Yego. Halo? Mwiriwe neza? Yego yego. Ugabanye volume ya televiziyo yawe kugira ngo ubashe kutwumva neza no gutanga igitekerezo cyawe. Nariza utagitekerezo. Halo? Halo? Okay, ubu rwose ndumva ari hafi ya televiziyo. Kubanga bw'ibyuma dufashe bakire undi, uyu babe bamuritse ntabwo dushobora kumvikana. Twakire undi umwe. Tubibutsa ko ikiganiro turimo ni isura y'akarere ka Nyaruguru, tureba ishusho nyayo y'aka karere. Turi kumwe n'umuyobozi w'aka karere bwana Habitegeko Francois. Halo BTN. Yego mwiriwe? Ndaburamukije. Ni twe Jean Harerimana. Yego. Iki kiganiro ni cyiza rwose kuduhamagarira umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru. Njye ni ugushima. Uherereye he?
ubundi Kigali ariko Nyaruguru nayikoreyemo ibarura ku mera rusange y'abaturage ku nshuro ya gatanu yego ya nakoreye aho ngaho Nyaruguru nukuri vraiment ndashima me ndetse ba nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku bw'igikorwa cy'indashyikirwa akoze rwose urareba n'ibiro by'akarere ka Nyaruguru ukuntu bimeze ariko umva ndumiwe nuko bimeze urabibona nabihasa ko kwibaza ukuntu rizuzura bavuga ukuntu bazahageza kaburimbo ugasanga ntibishoboka kuko nk'ubwo twakoraga twabagaho aho Nyaruguru mu isabwa kibeho ariko kugira ngo uzagire ibuye cyari ikibazo cy'umugabahizi ndashima Meya rero ariko by'umwihariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika we warebye akabona ko hakuye umuhanda wa kaburimbo urakoze cyane okay urakoze cyane reka twakire undi umwe gusa noneho tubare dusorezaho ikiganiro kinababwiye ko ari akagaruka byinshi mwibaza ku karere ka Nyaruguru rwose tuzajya tubakurikirana kenshi kandi abayobozi nicyo babireho kugira ngo nabo babireke bizajye bibabigeze reka twakire umuntu umwe BTN allo niriwe neza yego ninde tuvugana muherere he nitwa Simeon imbere y'Irubavu yego Simeon ariko nanjye nageze muri ako karere ka Nyaruguru Sanga ate tunabe cyane kubona kintu cyane twarage iterambere wewe uhageze ameze nabi ari nk'umuhe mwaka muri 2015 none mu myaka itanu ushoboye kubona bimwe uko bameze yego rwose yarateye imbere cyane okay ngashimira abayobozi basize muri uruhare urakoze cyane Simeon sawa sawa ngashimira na Perezida wa Repubulika urakoze cyane rwose okay meye umwanya rero watugendanye reka mugire icyo muvuga kuri aba baduhamagaye hanyuma mugire n'ubutumwa mu busoza mutanga dusoza ikiganiro urakoze cyane Egide w'Impanda yabazaga niba hari amashuri mashya agiye kubakwa nibyo Egide nakubwira ko muri uyu mwaka w'imihigo tuzubakamo ibyumba 600 kandi muri ibyo ngibyo 600 harimo ibyumba bigera kuri 300 tuzubaka ku bufatanye n'abaturage kwa kundi twafatanije no kubaka ibyumba bya mbere by'amashuri abana bacu bakaba biga muri za 9 years 12 years basic education bira byashobotse kubera ubufatanye bwa leta n'abaturage no muri uyu mwaka rero iyo gahunda irahari hari ibyumba twujuje abana bari batangiye kubyigiramo batarasubira mu ngo kubera iki cyorezo hari ibindi turi kubaka ubu ngubu bigera kuri 71 ibyo twizera ko mu bihe bito igihe gito cyane biza kuba byuzuye hanyuma hari n'ibindi 529 ubu ngubu dutangiye kubaka ngira ngo uyu munsi hiriwemo imiganda yo gusiza kandi abaturage ndumva turi kumwe mu kubyubaka mu kwezi rero kwa 9 tugomba kuba twarangije kuzuza ibyo byumba byose nk'uko nabivuze 600 byuzuye abana bakabyigiramo nk'uko rero yarabibajije uyu mwaka hari ibyumba bishya koko tuzubaka kugira ngo tukemure ibibazo bibiri bigaragara ikibazo cya mbere kijyanye n'ubucucike bw'abana benshi mu ishuri ariko hari n'ibigo bishya tuzubaka aho abana bakoraga ingendo nini zirenze byibura ibirometero 5 icyo kibazo kirakemuka muri uyu mwaka hanyuma Elena wabazaga ibya kaburimbo nibyo twahereyeho imihanda myinshi igiye kujyamo kaburimbo uhereye kuri uriya muhanda munini cyane muremure navuga uzasa n'uzengurutsa akarere ariko n'indi igenda hirya no hino mu karere nayo igiye kubakwa abandi bashimaga ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu kubera ko nyine nk'uko mwabyumvise ari imihanda ari biriya bitaro ari ubushobozi duhabwa kugira ngo tubashe gukora ibi bikorwa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu buba bwabiduhaye cyane cyane ku isonga nyakubahwa Perezida wa Repubulika
ndumva ari ibyo bari babajije. Nibyo bari babashije umwanya ntudukunde ko twakira abandi ariko nanone n'ibindi bikorwa byinshi by'akarere ka Nyaruguru nanone umwanya ntongiye kudukundira ko nabyo tubigarukaho gusa mu kigano cy'ubutaha kuko tugiye kuzajya tubana kenshi hari ikindi kiciro tuzajyaho cy'ubuhinzi hari icyayi rwose n'inganda nyinshi z'icyayi hari ibindi bikorwa bitandukanye ibirayi hari n'amasoko atandukanye nubwo twagarutse twayavuzeho gato ariko hari andi masoko menshi cyane turi n'ibikorwa ndetse n'uruhare rw'abaturage n'ibindi byose bijyanye n'iterambere ry'akarere ka Nyaruguru ariko kandi nk'uko mwana bigarutseho muri iki gihe igiraje ishinga buri wese ni uguharanira ko tugira ubuzima buzima nta buzima buzima rero batwagira tujenjetse tukajenjekera coronavirus nagira ngo mufate nk'undi munota cyangwa ibiri hanyuma mugire ubutumwa mu habari badukurikiye dusoza murakoze cyane ko mu mwanya nagira ngo nibutse abaturage b'akarere ka Nyaruguru twibukiranye ubutumwa nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu yari yaduhaye ubwo yazaga kudusura mu by'ukuri yari yabitubwiye atubwira ko ibikorwa bizatugeraho ariko adusaba n'ubufatanye rero navuga ko ibyo yatwemereye byose pe ubu ngubu byageze mu karere hari imihanda hari ibitaro hari amashanyarazi nk'uko nabivuze hari amazi hirya no hino hari ibikorwa remezo by'itumanaho hari umutekano ibyo ngibyo nibyo yemeye kuduha kandi navuga ko ubu ngubu rwose byose bimaze kutugeraho ndetse n'ibindi bikize ariko uruhare rwacu narwo ni ngombwa cyane nk'uko yabidusabye ni ngombwa rero ko dufatanya kugira ngo byihute icyo rero nasaba abaturage b'akarere ka Nyaruguru ni ukubyaza aya mahirwe umusaruro kuko ntituzabe hari umugani kera numvaga baca ngo umukecuru basigaga bakamwuhagira bakamutunganya neza yarangiza agasubira mu ivu kwivuruguta ntituzabe rero bangire neza nigire nabi ahubwo aya mahirwe duhawe n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu aya mahirwe agaragaza urugendo tumaze gukora mu nzira yo kwibohora agaragazwa n'ibi bikorwa bifatika tuyabyaza umusaruro ntabwo umuhanda uje kugira ngo abantu bawurebe gusa ni ukugira ngo ubyazwe umusaruro ibyo bikorwa remezo yaba ayo mashanyarazi ntabwo abaje gusanga abantu bamurike icyo ntakubwiye nuko ubu ngubu ejo bundi nyakwa perezida yaduteye inkunga udusantere tugera kuri 27 twose dufite ya mashanyarazi bita public lighting no kuvuga ngo bashobora gukora ubucuruzi bakageza na mu gitondo babishatse bivuze rero ngo ibyo byose baba bahawe ni ukugira ngo babibyaze umusaruro babihereho biteze imbere rero ndumva mu izina ry'abaturage b'akarere ka Nyaruguru twashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu kuko ntacyo batugomwe ntacyo twakeneye ngo tukibure kandi n'ubundi byiza biri imbere nk'uko dukunze kubivuga biracyaza ariko n'ibyo twahawe ni umusingi ukomeye cyane twakubakiraho tukazamuka tukiteza imbere buri wese ku giti cye ariko nanone tukanazamukira hamwe nk'akarere navuga ko rero ibyinshi byatugezeho ariko ni intango y'urugendo rwo kwiteza imbere kandi noneho uruhare rwacu rukagenda rurushaho kugaragara ko navuga ko leta n'abafatanyabikorwa mu by'ukuri bagenda bashyiraho uruhare rwabo uruhare rw'abaturage rero ni ngombwa ko narwo rugaragara ayo makoperative agatera imbere abahinzi uhinga koko agahinga atari uguhinga bya bindi bigamije gusa kuvuga ngo nimbona icyo ndya biraba bihagije ahubwo agahingira isoko ubaza akabaza buri wese mu kazi ke akagakorana umurava nk'uko tukunze kubivuga mu mvugo tuvuga ngo dukorane umurava dutere imbere ndumva rero ubutumwa nabaha ari ubwo icya kabiri ngize amahirwe yo kugira ngo tuganire
mu gihe tukiri muri iki cyorezo cya coronavirus twibukiranye ibyo dusabwa cyangwa se amabwiriza yashyizweho n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu mu rwego rwo kugira ngo dukumire turwanye icyorezo cya coronavirus. Ikintu cya mbere ni ukwirinda ubusabane, abantu bakirinda kuramukanya, bakirinda kwegerana. Icya kabiri ni ukugira umuco wo gukaraba, gukaraba intoki, abantu bagakaraba kugira ngo niba hari aho yakoze nda hari ubwandu, ubwo bwandu batabasha kubukwirakwiza. Icya gatatu ni ukwambara agapfukamunwa, aho uri hose ukambara agapfukamunwa. Ikindi, ingendo zitari ngombwa nanone si ngombwa nyine, abantu bakora ingendo ziri ngombwa, na cyane ko iriya ndwara yandura bitewe n'uko umuntu ahuye n'undi, bitewe n'ubusabane abantu baba bagiranye. Hanyuma dukomeze ibikorwa byacu cyane cyane by'ubuhinzi. Ubu ngubu sizoni, iyo twita sizoni, si iratangiye mu bishanga, tumanuke mu bishanga tubihinge, ariko twirinda iki cyorezo. Ku masoko twirinde, ku masantere twirinde, ibibujijwe tubyirinde. Hari icyo ntavuze, hari abantu biba ngombwa ko duhana atari ngombwa, abantu bakakubwira ngo akabari karabujijwe kandi birumvikana impamvu yabyo, ugasanga aragiye afunguye akabari atari uko atazi ko ari bibi, kuko ikitubwira ko yarabizi ni uko afunga ku muryango ku irembo agafungura inyuma, bivuze ngo yarabizi ko bibujijwe. Uwo rero rwose niyo tumufashe turamuhana. Ntabwo rero ari ngombwa ko abantu barinda kuguhana, wakabaye wumva ko ibibujijwe ni kubw'ineza yawe n'ineza abagenzi bawe. Ntabwo rero abantu batumva twabareka kugira ngo bakore ibyo bishakiye, babe batuzanira n'aka kaga. Icyanyuma nk'abantu duturiye umupaka, baravuga ngo inzu y'umuturanyi ihiye urinda iyawe. Si ubwo rero duhagarare ku mupaka wacu, tukumire icyo ari cyo cyose cyakwambukiranya umupaka, kuko mu mabwiriza y'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu birabujijwe umupaka, nta kurenga umupaka waba ujya cyangwa se uva hakurya. Ibyo ngibyo abaturage babimenye, dufatanye dutangire amakuru ku gihe, kandi nitugira n'ibyago hakagira uwambuka areke kwivanga n'abandi, ahubwo ajye mu nzego z'ubuvuzi zabigenewe kugira ngo zimufashe. Ndumva ari cyo ngicyo nabwira abaturage badukurikiye. Murakoze cyane Meya, murakoze. Reka twite tunabashimira ubwo n'abaturage ba Nyaruguru, abakomoka Nyaruguru namwe muri bice bitandukanye n'abandi bari hirya no hino mu gihugu n'abari mudukurikiye muri hanze y'u Rwanda, reka namwe tubifurize ibihe byiza. Meya, mwakoze cyane. Murakoze namwe. Ubwo hari n'ubutumwa narindimo mbona, nizere ko tuzabugarukaho kuko batwandikiye babonye ngo uburyo Nyaruguru y'imiti iri imbere, ngo batangiye kwibaza ngo ikibanza ngo ku butaka butagatifu, ibyo tuzabigaruka mu kiganiro cyacu gitaha. Tubahaye ikaze rwose, tuzabakira. Emwe batiriwe bakora n'urugendo, telefone zacu ziba ziriho amasaha 28 yakohereza ubutumwa bugufi, yaca kuri Twitter y'akarere cyangwa se n'iy'abayobozi yahamagara. Yewe n'ubifye turamuhamagara. Okay, ubwo n'ibindi ni mu kiganiro tuzabereka noneho. Isura nziza y'ubutaka butagatifu ko yagaze kugeza amagingo aya ndetse n'igisabwa muri rusange, nababwiye ko umwanya uhari muri iyi minsi byose tuzabiganiraho. Reka rero hite mbashimira mwese mwari mudukurikiye, nshimiye by'umwihariko umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru ndetse nabo bayoborana birumvikana baba bagize uruhare kugira ngo ibi bigerweho. Yabivuze neza cyane, ariko kwisonga cyangwa se kwitoro rya byose ni uko dufite ubuyobozi bwiza bw'igihugu. Ubwo dushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame uba waduhaye ubu buryo kugira ngo ibikorwa byiza mu gihugu bikwire hose cyangwa se bigerweho, asigaye natwe uruhare rwacu rukaba rukenewe nk'abaturage. Reka nshimire Tresor niba wamufashije ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi n'abashusho bibagereho bimeze neza. Gendi Celestin ntawirisha amaboko, mbifurije gukomeza kunogerwa na gahunda BTN TV ikomeje kubategurira.